ntibatangira mutwibwira mukatubwira ubuzima bw'umwana w'umukobwa muri groupe scolaire Rugarama. Murakoze, nitwa Horia Jirie, uhandi umuyobozi wa groupe scolaire Rugarama. Cya cyumba cy'umukobwa gifite akamaro kanini cyane ku bana b'abakobwa, ugereranyije n'uko mu minsi yashize abana bagiraga ibibazo bijyanye n'imyororokere igihe bagezemo, none bajya mu mihango ugasanga umwana ahise ataha, abandi basaza bagasigara biga. Mu gihe cy'amasomo rero bajya kubazwa, abana bakobwa bagatsindwa. Tubonye rero icyo ari ikibazo gikomeye, nibwo twaganiriye n'ababyeyi baradufasha baduha inkunga, hanyuma tukakatira icyumba cy'umukobwa tugishyiramo ibikoresho, aho umwana ashobora kuruhukira hari matera, aho ashobora kujya muri dushe agakaraba, agahabwa ibikoresho birimo amavuta, isabune, agahabwa umwenda w'imbere kugira ngo asimbuze undi wanduye, kandi iyo ari ngombwa tumwohereza mu rugo tukamufasha kumutegera ku buryo ababyeyi bamubona nta kibazo, cyangwa se tukabona bidakabije tukaba twamuhindura umwenda wa iniforume, kuko hariyo twateganyije tuzaza duhindura abana b'abakobwa mu gihe wenda yagize nk'ibyago akaba yakwiyanduza, bityo amasomo akaba yagenda neza. Umusaruro bidufitiye byatumye imitsindire y'umwana w'umukobwa izamuka. Urebye mu minsi yashize wabonaga batsinda kuri 20%, uko ugenyije n'abahungu uko bahabwaga amabaruwa, ariko ubu bamaze gusumba abahungu cyane cyane muri toronkome, aho batsinda kuri 60%. Mu mashuri abanza muri primeri niho hakiri ikibazo, ndetse no mu cyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye, ariko naho twafashe ingamba dushaka abarimu b'abadamu b'abagore kugira ngo bafashe ba bana b'abakobwa ku buryo bw'umwihariko, babashishikariza cyane kwiga no kumva ko niba agize ikibazo akajya mu mihango ari ibisanzwe, na basaza babo nabo turabibumvisha ku buryo tubona nta kibazo kigihari. Abanyeshuri twaganiriye batubwiye ko byibuze umunsi umwe mu cyumweru buri vendredi usanga hari ubwo bahabwa izo nyigisho zijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Ese mubona nta mbogamizi zirimo? Mubona babyumva neza? Barabyumva, keretse abana batoya cyane nko mu 6-5 mu mashuri abanza, nibo usanga bafite isoni batabyumva neza, ariko abandi bo bamaze kuba bakuru barabyumva, muganira ku buzima bw'imyororokere bakabaza ibibazo byose bifuza kubaza. Ndetse hari n'ubwo akubwira ati basaza banjye duturanye bajya banshuka, akambwira ati ntabwo uzamera neza amabere nutagira inshuti y'umuhungu. Ariko nyuma yo kuganirizwa bumva ko byandi bababwira ntaho bihuriye no kuba umwana yakomeza gukura neza, umwana yazajya igihe akabyara. Hari bishobora n'imibonano mpuzabitsina bazi ko ari ukwitegura kugira ngo azabyare, nyamara ntaho bihuriye, kubera ko iyo yishoyemo ahakuramo ingaruka nyinshi cyane zirimo izo ndwara zandura mu mibonano mpuzabitsina ndetse na SIDA. Ariko ibya biganiro tujya duha abana b'abakobwa buri wa gatanu biradufasha. Ubu twamaze no kugarura abana b'abakobwa bageze muri 3 bari barataye ishuri, ariko bakaba baragarutse nyuma y'uko tuberetse ko kuva mu ishuri kubera ko yabyaye, cyangwa se wenda hari ikindi yarazwiho kijyanye n'imyitwarire mibi bitari byo, bakaza tukabaganiriza bagahinduka bagakorera neza, kandi ukuntu barimo batsinda mu ishuri nta kibazo. Hanyuma wenda tugaruke mu buryo buri rusange mu cyumba cy'umukobwa, ishusho yacyo twabonyemo ibikoresho bimwe na bimwe, ibikoresho baba birishyurwa. Murakoze cyane, barabyishyura. Murakoze cyane kutubaza icyo kibazo. Dufite leta nziza, leta ni umubyeyi, aho buri gihembwe igenera umwana w'umukobwa amafaranga ikigo kiguramo biriya bikoresho. Ayo mafaranga ni ukugira ngo mu rugo niba habuze wenda suvetuma, umwambaro w'imbere yahindura, ku ishuri uhasange. Kotegisi zirahenda cyane, rimwe na rimwe ni no mu cyaro umwana akaba yabura naho ayigura. Iyo yagize icyo kibazo rero araza akatubwira tukamuha kotegisi akoresha ku ishuri n'izo aza gukoresha mu rugo, kugira ngo bitamuhungabanyiriza amasomo akomeze yige kandi yige neza. Rero turabikesha leta nziza y'ubumwe bw'abanyarwanda, kandi turabikesha n'ubufatanye bw'ababyeyi, nabo batanga umusanzu wabo mu kohereza abana ku ishuri, mu kubashishikariza kugaragaza ikibazo mu gihe bahuye n'ibibazo. Mu myaka yashize nyakubahwa Diregiteri, havugwaga ikibazo cy'abana batwara inda zitateguwe. Niyo strategi mwakoresheje kugira ngo iki kibazo gishobore kugabanuka?
nubwo tutaramenya ngo cyagabanutse ku kigero kingana gutya. Murakoze. Mu minsi yashize koko nkuko mubivuze wabonaga abana batwara inda zitateguye ari benshi, ariko ubu bamaze kugabanuka ku buryo bugaragara, kuko iyo urebye mu myaka nk'itatu ishize ubwo twize tugira abana bageze ku munani batwaye inda, ariko ubu ngubu umwaka ushize hamwe n'uyu nguyu twagize umwana umwe watwaye inda, kandi tuganira n'ababyeyi be kugira ngo namara kubyara azagaruke ku ishuri batategereje ko umwana acuka, natwe nk'ikigo tukamufasha akabona amata tukabona n'ibindi, ariko umwana akagaruka akiga, kuko kumureka no kumuha kato nta twabonye atari cyo gisubizo. Hari rero muri izo ngamba harimo kuganira n'ababyeyi, kuganira n'ababyeyi tukabagaragariza ko n'umwana aje ku ishuri umubyeyi agomba kuba azi neza ko umwana ari ku ishuri. Yaba afite amakuru ko umwana wataje ku ishuri akaduhamagara akatubaza, natwe iyo umwana yasibye ku ishuri duhita duhamagara umubyeyi kuki uyu mwana ataje ku ishuri, noneho bityo bigatuma dukurikirana tukamenya ngo umwana utaje ku ishuri yaba yagiye hehe. Byadufashije kandi no gucyaha abashaka kutwangiriza abana, dore ko duturanye n'abasore bakora mu mabuye y'agaciro hafi y'ikigo, ndetse n'abandi bakora mu Bashinwa ahubaka imihanda. Urwo rubyiruko rero iyo rubonye abana b'abanyeshuri rwumva rubakeneye cyane. Rero icyo twakoze ni ukubigisha tukabwira ko bagomba kunyurwa n'ibyo ababyeyi babahaye, noneho bityo bikaba byatuma bagabanya imyitwarire mibi. Birimo biduha umusaruro mwiza cyane, imikoranire n'ababyeyi n'inzego z'ibanze. Ubu kugeza ubu tumaje no gufata abasore babiri twagiye dusanga batwangiriza abana, twabashyikirije RIB kandi yarabakurikiranye, na n'ubu imanza zamaje kugera mu nkiko, ku buryo nabyo hari icyo bizagabanya ku muvuduko wo gutwara inda. Ngira ngo niba nta kindi mwakongeraho ndabashimira. Icyo twakongeraho ni uko twashimira akarere kacu ka Gatsibo, ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo uko bwita ku batuye akarere ka Gatsibo, cyane cyane abana harimo n'abana b'abakobwa. Twasaba amafaranga y'ishuri yo gufasha abana b'abakobwa bakayaduha. Twakwegera inzego z'ibanze kugira ngo duhane amakuru ku bijyanye n'imyigire y'abana b'abakobwa, kurwanya kuva mu ishuri. Ibyo nabyo bikatworohera kubera imikoranire myiza y'urwego rw'umurenge, akagari n'umudugudu, mbese mu make inzego z'ibanze. Murakoze.